Abana Kagame Abana Kagame Amakuru Neza Amakuru Neza Mukunda kwiga Yego Mwigiki Murakoze cyane nimwe yamashyi. Abana muraho, amakuru yanyu nizere yuko ari meza. Uyu munsi tugarutse kwiga. Nitwa Nsanzimfura Vena, abandi umwarimu wo kuri ikigo cy'amashuri cyitwa Zibaye Impamo. Tugiye kwiga ingombajwi yacu muri aka kanya, mutega amatwi nkuko bisanzwe kandi mukurikire, kuko ingombajwi yacu nshyashya tugiye kwiga yitwa da. Musubiremo ingombajwi yitwa da. Tugiye kuyiga nkuko dusanzwe dukoresha uburyo bwo kuvuga, mwarimu akavuga namwe mugasubiramo, kandi nizeye yuko muri mubikore neza nkuko musanzwe mubikora. Abana muriteguye, namwe abinyuma mwere kurangara, muriteguye? Yego, ni byiza ubwo mwiteguye, murakoze cyane. Ngaho mugiye gutangira gusubiramo. Da na i ni di. Da na u ni du. Da na o ni do. Da na a ni da. Da na e ni de. Yego, murakoze. Turagenda dufata iyo ngombajwi dushyiraho buri nyajwi, hanyuma bikagira ijwi bitanga, aribyo twita umugemo. Tugeze noneho kuri da na i. Turashaka kureba iryo jwi, ariko tukareba n'ingero byibuze zaboneka kuri iryo jwi cyangwa se umugemo di. Da na i ni di. Musubiremo? Yego. Ingero dushobora kubona ahangaha harimo urugero rwa idini. Musubiremo? Idini. Murakoze cyane. Namwe mugende mushake izindi ngero zibonekamo ijwi D. Tugeze ku ijwi rya du cyangwa se umugemo da na u, ari byo byitwa du. Da na u ni du. Usubiremo. Ingero dufite hano ni iduka. Usubiremo. Murakoze. Urundi rugero ni madudu. Madudu. Murakoze cyane. Nizere yuko namwe muri bushake izindi ngero. Tugeze ku wundi mugemo witwa da na o, ariwo witwa do. Do. Musubiremo. Ingero dufite ahangaha harimo dodo. Dodo. Yego. Urundi rugero harimo akadomo. Akadomo. Yego, murimo murakurikira neza cyane. Kandi nizere yuko muri burushaho kubimenya. Tugeze ku wundi mugemo witwa da. Ari ugizwe n'ingombajwi da iriho inyajwi a. Yitwa da. Da na a ni da. Murakoze. Noneho urugero dufite ahangaha harimo data. Data. Yego, murakoze. Ari n'urundi rugero rw'izina ryitwa Dani. Yego. Tugeze noneho ku mugemo wa D. Da na e ni D. Musubiremo. Yego. Ingero dufite hano harimo idebe. Ideni. Musubiremo. Edeni. Yego. Murakoze cyane. Abana murimo murakurikira neza cyane. Nimugera mu rugo mushake andi mazina n'andi magambo abonekamo ayo majwi tumaze kwiga. Mu gihe turi gusoza, turifuza yuko abadukurikira bose mwakora subscribe, mugakora share, like, comment, kandi n'abari muri diaspora namwe mudukurikira murushaho gusangiza abana banyu ibi byigisho, kugira nabo bamenye ururimi rw'umuco wabo w'igihugu cy'u Rwanda. Murakoze. Ejo tuzagaruka kwiga indi ngombajwi, kandi ndifuza yuko twamenya kwandika Ikinyarwanda vuba vuba. Mugire ibihe byiza. Bye bye.